Genda, genda. Wowe turakwamaganye, turumbukira. Nanyimerekeza se Murama? Imerekeza y'iki? Muherekeza? Murama nimerekeza. Mudugudu ntabwo bamuheza. Murama nimerekeza. Watuririye uduhene. Ntabwo nyagenda. Uturongorera amatungo. Kimwe ni ikiraya, ikindi ni ikijura. N'ubundi baravuga n'ibisambo. N'ubundi baravuga ngo umuntu wayoboye ntiyapfa kuvaho ku Ibiturane by'ubu nabyo. Ubundi na rwa rujura Ubundi ni igiki cyatumye nza mu nama natatumije ni igiki cyatumye nza hano mu nama natabwiye abadaso ngo nzane nabo koko? Kikwaza umuntu uranzanaho ibitekerezo bimwe by'ubupfu, ndatamuhamagara da. Nushaka ubahamagara. Ndamuhamagara we. Uregura. Mudugudu Ahubwo rero. ushobora kuba ushobora kubahamagara barajyana we. Mudugudu rero dukora. Nabo barajyana. Abaturage wajyaga banywa itabi, weho tugiye kukwegura nanjye ndakwihakanye. Usigaye ujya ruswa cyane kurusha. Njyewe? Mubwira ukuri, ukwiye kwegura ukagaruka ku buyobozi. Akabazo, mfite akabazo. Yes. Mudugudu agomba kuvaho, mudugudu agomba kuvaho. Oya, nta jambo njye naguhaye. Namutekano. Niba aho ngaho njye nta jambo njye naguhaye, nta jambo naguhaye. Nanjye ndashaka ijambo. Yego muzehe. Nakubujije ndi? Wowe Nakubujije. turakweguza. Njye nakubujije ngo Umudugudu w'itabi ubundi abaho? W'indaya, w'indaya. Umudugudu usambana n'ihene abaho? Jewe? Turakwegura. Oya ta. Dore muri nasanze ihene y'iwawe yaraje. Kandi njye ndaje mwagurutse ku ntebe yanjye do wongeze umvugeho ibigambo bidapfututse bitame data. Ete wa rudugudu, eh nyine urabyumva. Ni ukuvuga ngo abaturage ikintu bashaka ni ukukweguza, uravaho cyangwa ntabwo? Akavaho, naveho, ntabwo tugukeneye. Naveho gahunda. Ntabwo dushaka kuvuga. Abaturage baragira ati uravaho. Naveho. Uradushyigikiye ahubwo nicyo dutegereje. Oya tante, ntabwo navaho. Uravaho ku neza cyangwa uravaho ku nabi? Uravaho. Ntabwo navaho do. Nta mpamvu yo kuyobora mudugudu w'indaya. Mudugudu nuvaho cyangwa tugutere ikarita y'isi gegera mudugudu. Nakubujije ku Mudugudu. Ubu bagiye no kurwana. Kujya no ku ntebe waje. Abayobozi dufite. Noneho mudugudu, uremera kweguka cyangwa ntabwo ubyemera? Ntabwo nakweguka. Agiye kuyobora Kigumira n'umuhungu. Watata. Oya, ni uko bimeze. Nabo ni abasinzi ariko. Oya, ariko Reka were. ntabwo ari abasinzi. Havuyeho indaya, hagiyeho abasinzi. Uyu mudugudu wananiranye. Weho waje kunyura ikibazo njye nanga. Oya, iki ngiki kijya ruswa kandi gikunda n'abagore, ntago ruswa y'abagabo kijya Nagakunda akunda n'amatungo y'abaturage na za ruswa zose urazikunda. Ukunda wowe ruswa wa mudugudu wowe. Nakubujije kuvuga ibigambo bitameshe. Nta kibazo, nemeye nicara hasi, naje kuguhagurutsa ku nkute wicayeho, ubucongo bwashaje. Hehehe, ngabona ngazenguruka bano baturage bose urebe yuko hari umuntu ufite joke imeze nk'iyo. Oya, reka nkubwire, oya nkubwire. Reba hano sha. Oya nkubwire, Jugumira arayifite, Jugumira arayifite. Yabera umuyobozi kurenga niyo. Ngaho muve muri ibyo ngibyo, dutore dutahe, burakeye. Dutore dutahe, mudugudu wemeye. Munjyeho, reka turebe uwo bara. Ubu noneho ni umuyobozi Tugiye tugiye kujya gutora. ku murongo. Reba ukuntu ameze, yaba Tujye ku umusazi. murongo. Reba noneho Uzagira amajwi menshi. Yewe, nta muyobozi nawe bagiye gushyiraho na Mujye inyuma hano mwe. Bazo yaba ari uwo bakuyeho n'uwo bashizeho bose ndabona ari kimwe. Ariko reka nkubwire, buriya Jugumira ashobora kuba ari ubukene bumutera. Akanywa se ubukene butera kunywa? Oya, Jugumira afite kubona ifaranga akakamera neza. Oya, nzi ikintu mvuga no havuyeho indaya, hagiyeho Oya, urabona bya Jugumira yinywera bya mboneka gusa. Nta kibazo, ngaho mumutore. Uko biri ntacyo. Namutoye. Yego, oya, abandi mwe mujye menya inyuma yanjye. Abandi inyuma, abandi inyuma. Inama ndasanga itarangiye bahungu, ariko inama Makanya. Ese mudugudu, Komeza. uri gutahana ninje mu nama? Sha byihoze. Habaye ibikisi? Wabuhora n'iki? Jam ngo umugabo ngo unyweye igikoma ngo namenya ajya ngo igikoma. Ngo namenye gakombe. Ngo namenye none nanjye rero tugiye gucya. Numize inama. Batwe tujye ngo tubivugire mu nama. Oya tonde wumve. Ngire gucya nge numize inama. Jye nayo maze ubundi bahite banyegura. Aha sha nabyo ndakurahiye. Oya Wewe bari bakwiye kukweguza. Ubwo se batoye. Ngo batoye ngo njye numvise ngo n'umwana na se nimba ngo ari mwana na se. Ngo mwana na se. Jumira ati nabonye ari we skora. Nuwo nguwo batoye. Simumakanyaga ngiye ku buyobozi. What? Nimba batoye Jugumira wumvise yuko ari umwana we. Ariko iyo isa adahari mwana arakayobora. Nahita nangira gutebeza nkajya ngenda ndayega. Gawe tuzibashye uzaze ugiye wenda nk'ikintu mbazo uzareba. Atari wowe wigisige nta kintu wowe. Makaya ndaza kambe ngeze batashye se cyane. Yego inama yatashye kaje. Inama yatashye. Ubwo kuva. Yako si ariko ufite nko kujya mu rugo ugasanga yahageze. Kanisibirira mu rugo. Oyitonde nese ubu akoze wewe ukumva komeruka nyine cyagihe. Wowe nyine cyagihe nyine nenje kubareba. Nde kubaka amafaranga y'inunza nahuye natwo yasinze. Ndabyibuka kandi urabizi nge ndi umudokore kumva. Ako muri ino minsi nyine nanjye nshaka kugira ngo njye ninywera. Yuko uvuye ku buyobozi. Nzajya nkupitira ibyana nyine. Ariko mudugudu wasaze. Oya ntabwo nasaze ta. Ntabwo nasaze. Karori nawe ari kumbipa. Nyine tu ubwo ngiye kandi ngiye kumva inkuru nziza paparanza ibaza ninjye batoye. Nuko ibyara noneho ndabisunda noneho umudugudu nawe uyobora. Kiriya kigore cyanuza cya mutwe cya Anike. Nawe gifite ibinyashi wakinwe. Nanjye ngewe ntabwo najya ndatabwa noneho. Mwese ubwo ibintu mwubagije urabintu nibyo nshobora cyangwa uzanye n'ibindi. Ushaka iby'inzoga? Turabivugana ku mugoroba ndaguhamagara. Batoye makanyaga mana we Jugumira na makanyaga bagiye kutubera kamera amakuru yawe amakuru nawe kuri kumfata kuri mwiza hari birenze se ko dukundana akantu kareshya nawe rero ubundi se banyita gasongo gasongo ureshya nawe sabaho abwi makanamba ubwo se uragiye ndagiye mayi manyagasongo. Baye mudugudu n'umuhungu wanjye ndakugira umutekano pe yageze injokomera nzabayobora. Noneho nabye Ngiye naka ruswa ngiye kujya naka bijya byawusho komera kwa togoga hagaha waruna maze ndabura kukanda ariko ngo habaye agashya ngo badutoye njyewe batoye bangize mu dugudu nuko se ngewe wowe ngewe ni ngewe ngomba kukugira umutekano amafaranga turayariye noneho ariko mbere yo kujya amafaranga abaturage tuzajya tubize ikintu cyitwa muri mudugudu wacu imyanda abakobwa usanga amaraya tugomba kubashakira igiti tukabaho injegera abajura inkwatabi byose ngomba kujya mbibana nk'abirundarunda byose mbwebwe noneho hari injegera usanga ziri kujya mu muhanda zashyira amapoto ziri kugenda ziyinyonga zirimo zagenda zigira ngo izo ngizo rero tuzahagurukira dutangire aho tugiye kwaka amafaranga y'umutekano duhere kuri kiriya mugabo amakuru ibiryo byawe wari ukiri mu kabari se ntabwo wari wagera mu rugo tukiva mu nama twari dukeneye amafaranga y'umutekano ariko none sinzi ingegera hajya ngo none se ntabwo ari njyewe mwatoye none se muzehe ko ariwe twatoye ingegera uyu ni mutekano na undi mutekano kuva ryari se kuta ahubwo zana yirondo umva reka nkubaze reka nkubaze iri joro ntabwo wasuze wese nimba nasuze kandi urangije ntabwo wabonye ntabwo ishyura rero maze ijoro rimwe tuvuye mu nama mu giti hajya ubwo ejo ariko ubundi nimba waryamye ugasura ukanyarira umugore wawe ubwo ni uri guhera kukivuga ko ongera ahubwo n'uwawe ku mwanya ongeraho kumunyaza ahubwo wajya ariko si uwanjye. Aje, man, Ishyura. reka kunsetsa, ishyura Ishyura amafaranga njye tugende. kureba nuriya mpa amafaranga. Urashaka kandi umuntu kwishyura. Ye. Ese nimba waryamye vipe za ntabwo ubyutse uvuye gupagasa. Ishyura 500 aho ngaho. Ahubwo natwe dukoze akantu, turavuze ati ntabwo twaza kukwishyuza mu gitondo, turakuretse umanza uvuye mu kiyede. Gira ahubwo turi Gira kwihuta. gira ndebe nuko bimeze. Mpereza 500. Ngegera mwa muco wo kwishyuza nabi. Ni mutekano. Nonese ubundi Ni mutekano urayo. Umenye ko ari njyewe wagushyizeho sha. Ariko amafaranga, papa, itonde, itonde twumvikane. Ngaho genda yaguhe. Zana. Ndishyura nde? Ni njyewe uri. Uwo mwatoye ninde? Neza muri mubi. We ko hano umva rero, ukamubwira wa gisaza we, nimba ushaka kubaho neza ucunge ubuzima bwawe. Umva rata bro, twumvikanye, ni njyewe urayo. Muzehe niko bimeze. Yamuhe atanyica. Ariko wagisaza uri igicucu wangegera. Yego wagisaza ngo umuhungu uremera kuyobora. Gusa si njye mutekano. Ye ni mutekano, rega nanjye nshaka umutekano iwanjye. Izana vuba, gira vuba. None ko uburyo ariwe nakwishyura muzehe. Nyine ni koma. Yamuhe ariko tugende. Izana vuba vuba. Yamuhe. Ariko wangegera ntuzongere kukubona mu maso ngo uje ku. Nari ko ufite umugore se. Ibi ni 500. Asigana nanjye. Ugegera. Twishyura amafaranga. Mwiriwe amafaranga tugomba kubaca ngo 500. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Kwa mutwe, kwa mutwe. Yego. Turabashaka. Nimuze. Turabashaka, turabashaka. Dushakira iki se ubundi? Reka ngiye. Ako weho turanyegera, ariko nanyegera. Ariko nyegeye. Nyegeye. Ubundi ubu ibintu mwazanye mu rugo rwacu ni ibiki? Reka dushaka. Ni amafaranga y'irondo papa, babwire ko ari amafaranga. Nakumiro siko.